Mbacira umugani, abambuza umugani, uzabikantara njye azasange ubukombe bw'umugani bukiziritse ku muganda w'inzu sogokuru ati. Banyarwanda, Banyarwandakazi kandi inshuti zanjye, ndabasuhuje, mugire amahoro. Uyu munsi turi ku itariki 7 Werurwe, umwaka w'2023. Nk'uko bisanzwe, ndagira ngo twongere tuganire mu Kinyarwanda cyane iwacu mu Rwanda, twongera twiga kandi dusesengura, turushaho gusobanukirwa iyi migani yitwa insigamigani iba yarasizwe n'abakurambere. Kandi ntarakomeza, ndagira ngo nkwibutse wowe utarakanda kuri subscribe, wihutira kubikora, ndetse no gukanda kuri like kugira ngo turusheho kujya mbere, tuva mu bwiza tujya mu bundi. Uyu munsi rero ndagira ngo dusesengure kandi twumve, dusobanukirwe kurushaho insigamigani yitwa "Bamushyize Igorora". Uyu mugani waciwe ahagana mu 1700, waciwe ku mpamvu ebyiri ngiye kukubwira kandi urushaho kuzisobanukirwa no kumva neza inkomoko yawo. Waciwe ubwa mbere uyu mugani ubwo umwami Cyilima Rujugira yarongoraga umukobwa witwaga Rwesero, wabyarwaga n'umugabo witwaga Muhoza, akaba se wabo wa Kimenyi, hakurya ahangaha mu Buganza. Ubwo rero ngo babyaye umwana witwa Ndabarasa, ariko Ndabarasa amaze gukura ngo bamwohereje kwa nyirarume witwaga Kimenyi nyine hakurya iyo mu Buganza. Nuko aragenda abayo, ariko anakurirayo. Igihe yari amaze gukura rero, asaba Kimenyi aho kubaka. Kimenyi rero agiye kumuha, amuha umusozi witwa Rundu ndetse n'umusozi wa Gasetsa hakurya aho ngaho i Ngoma. Ubwo ahamuhaye Ndabarasa, ariko arongera anamubwira ati: "Se wampaye na hariya haruguru yaho atungayo ngo n'umuheto?" Hakurya nyine yavugaga ubwo ni Igorora ya Bishenyi, hakurya ubwo kuri ubu ngubu mu murenge wa Kiziguro muri i Gatsibo. Ubwo rero niho yatungaga umuheto. Nuko Kimenyi abwira Ndabarasa ati: "Atariko Abanyarwanda mugira ubwira ye, urangaruriza igihugu uruhembe rw'umuheto." Nuko ahita anamwanga rwose, yanga mwishywa we Ndabarasa. Nuko amaze kumwanga Ndabarasa rero, ahita yigarukira iwabo mu Rwanda. Ariko ubwo hagati aho Kimenyi yari afite umunyanzoga witwaga Rumanzi. Uwo Rumanzi rero ngo akaba yarakundaga Ndabarasa ku buryo nawe yamumenyaga rwose akamwitaho, bituma Ndabarasa nawe amukunda cyane muri iyo myaka yamaze kwa Kimenyi. Nuko ubwo iyi Ndabarasa rero yari amaze kugaruka mu Rwanda, kera kabaye nawe aza kwima ingoma, noneho ayobora u Rwanda. Ubwo rero muri cya gihe Rumanzi yari yarasigaye akiri umunyanzoga wa Kimenyi. Ubwo Kimenyi amaze kumva ko Ndabarasa yimye ingoma akaba ari gutegeka u Rwanda, ahita yanga na wa munyanzoga, kuko urumva yari yamaze kubona yuko yakundaga Rumanzi yakundaga Ndabarasa cyane, ariko ubwo Kimenyi nawe bihita bituma amwanga, nuko aramwirukana. Nuko rero amwirukanye, Rumanzi abaho nabi mu buzima bubi, arakena. Amaze gukena ariko aza kwigira inama yo kuza mu Rwanda. Nawe urumva yari yaramaze kumenya yuko Ndabarasa yimye ingoma, araza mu Rwanda ajya kwiyereka Ndabarasa, ariko Ndabarasa ntiyamumenya, ntiyamwibuka. Arabanza aramwiyibutsa, aramwibwira. Amaze kumwibuka rero, amushyira mu banyanzoga be, amushyira mu rugo rwe hafi, aramwiyegereza mbese. Nuko bidateye kabiri aza kumugabira rero, amugabira uriya musozi witwa Igorora, ni hariya hakurya nyine, ni Igorora ya Bishenyi, ubu ni mu murenge wa Kiziguro. Arahamugororera, aragenda arahatura. Ahatuye rero aratunga, aratunganirwa, arongera aba Rumanzi wa kera noneho no kurenza. Urumva umwami yari yamugororeye umusozi, yawumweguriye. Iyo umwami yaguhaga rero, burya ntiyaguhaga wo gutura gusa, yaguhaga n'inka. Ubwo Rumanzi aragenda aratunga, aratunganirwa. Niyo mpamvu byahise biva aho ngaho umugani baravuga ngo bamushyize Igorora, kubera ko bamuvanye muri ubwo bukene yari arimo, akamugororera uwo musozi witwa Gorora, akagenda akawuturaho. Uyu mugani wongeye gucibwa ku nshuro ya kabiri ahagana mu 1800, ku mpamvu y'uko hari umwami witwaga Gahindiro, hakaba hariho rero. Yari atuye hakurya iyo mu Nduga, noneho akaba yari afite inzu yari atuyemo yitwaga Igorora. Hakaba hari umugabo rero witwaga Shabwega bwa Rubunge, akaba yari umwenegitore. Noneho rero ngo bene wabo baza kumunyaga, ndetse arakena cyane. Akennye rero ngo ashaka kujya kubaregera umwami Gahindiro, bagiye kuburana aratsindwa. Atsinzwe rero abaho arajujubirwa nyine, abo epfo na ruguru. Nyuma rero ngo aza gutekereza kujya kuganyira Gahindiro. Amaze kuganyira Gahindiro ariko, ngo yajya kumugeraho bakamukumira, kubera ko bene wabo bari baramukomeshereje ibwami, nta ijambo yavugayo, atagera ngo bamwakire. Cyokora biteye kabiri, umwami ngo yaje muri rubanda, yaje gusura rubanda, ubwo noneho ashaka uburyo yamwegereza kugira amahirwe. Gahindiro arabibona, aramuhamagara, amubaza icyo akeneye, nuko aramuganyira, yamubwira uko byamugendekeye. Umwami rero ngo amushyira mu banyagikari biwe mu rugo. Ariko bidateye kabiri ngo aba amushyize no muri ya nzu ye yitwa Igorora, kugira ngo ajye amusasira. Urumva ibyo byose ugomba no kwita kuri iyo nzu y'umwami. Nuko iyo nzu rero nyine yitwaga Igorora. Ubwo rero aratona. Amaze gutona ku buryo n'undi wese wakeneraga kuvugisha Gahindiro cyangwa amukeneye kumugeraho, byamusabaga kubanza guhongerera Shabwega kugira ngo amugeze ku mwami Gahindiro. Ubwo rero urumva yari amaze gukira, amaze gutunga, anatunganiwe, urumva yari amaze kuba umuntu ukomeye, urumva yari afite ijambo rikomeye. Ubwo rero nabwo umugani uva aho ngaho, baravuga ngo bamushyize Igorora, kuko umwami yamushyize muri ya nzu ye yitwa Igorora. Kuva icyo gihe rero ubwo umugani wahise wogera kugeza n'uyu munsi, ari nabwo natwe tujya tuwuca. Ariko nyine wumvise aho inkomoko yavuye. Uyu mugani rero bawuca iyo umuntu bamuvanye mu bukene, ubuzima bubi yari arimo, nuko bakamugeza ku rwego adamarara rwose, agatunga agatunganirwa, nyamara yaravuye kure. Iyi mvugo yamamaye kuva icyo gihe. Iyo babonye umuntu yarakennye, yarabayeho mu buzima butari bwiza, hakagira umuntu umuvana kure, akamuvana muri ubwo buzima, akamugeza aho yumva rwose adamaraye agatengamara, umugani ukava aho rero, bakavuga bati bamushyize Igorora. Banyarwanda rero, Banyarwandakazi, iki ni Ikinyarwanda cyane iwacu mu Rwanda, tukige kandi tugisobanukirwe, ndetse n'abakiri batoya bakure bakunda uyu muco ndetse n'ururimi rw'iwabo gakondo, kandi barusobanukiwe neza. Ndabashimye rero, kandi mukomeze mukwirakwize, musangize inshuti, kugira ngo kino Kinyarwanda cyacu tukimenye kandi tugisobanukirwe, dukure tugikunda, n'abatoya babyige kandi bagire icyo batwigiraho. Ndabashimira, mugire amahoro. Ngo ni imigani, ca imigani.